Thank you.
Kora njye watwe haruswi wiheze gutyo gusa. Nta muntu ujye ugira ibyo twange ngo aduheze. Barangije boherezi ingabo 300 zirimo ikigabo shaho gifite uruda uri kumva gifite cyose bitwe cyere gifite duhara akavura nk'aka ngaka baragikubise ya ndabara yikubitira indi w'umutuku rero kandi gapaje uri kumva umwami w'ubwo bwami uri kumva bamwitaga muswati yarakubitaga yakubise izo ngabo zose 300 ya kandi byanditsemo anga nakumva katuye ko kandi gapaje nabura gapaje gakurikiye sha mwana wanje uri barangije sha ingora bariye bene aza manga bari kugushaka noneho bibe cyane ari baba koko binzabe bogo ari kugushaka iyo nyine nana bafite ni modoka y'umuka cyame tutugure kashaye mikino yawe niyo yamaye mbe ndukubwira nibi wisa kuriza umwana none ni kindi bafite ifoto yawe bari kukurangisha bafite ifoto yanjye iba ifite ifoto yawe bari kubari kumbaza ngo ngo uyu muhungu ngo uramuzi nkababwira ngo ntago muzi ngo mitangaruka niruka warebye wa njye wose nayo ibibonye nyine baho gende uri kumva ko nyamara kenge baba bakoga bari kugushaka wahetse nasomera umwana gakuru barangisha yarabirukankanye uri kumva umwami aragaruka aza kuracya kigabo kindi gisubira handi bagikubitiye gisanga ingabo bazi baragikubise baranagifunga uri kumva niba kakurukanye ukuntu byaje kurangira urangaza